Yanabikora kuko umwana namusize ari muzima. Ese ukeka iki? Ukeka iki? Erega umuntu yanamutamikana byo kubera Umwana wawe, nimba ari ntuza, nimba Esther ntabwo afite undi mwana. Ese umwana kuki haguye umwana wa Claudine, umwana wa Esther ntagwara? Erega umwana wa Claudine niwe uri guteza ikibazo, iki kibazo kiri mu muryango. Niyo mpamvu umwana wa Claudine igihe cyose mba numva nk'ubu mise mpangayika. Niwe uguhangayikishije kurusha abandi bose. None se ubwo urajya tukajya kujya. Se umwana wamuhamagaye? Se umwana wamuhamagaye? Erega mama w'umwana kubera ari we hafi, dore nta na telefone mfite. Ngiye mise nza nirukanka gusa. Kubera ari ubuzima no guteza ibibazo. Mama we mama Elisa ari indyana. Avuye kwa muganga asanze umwana arwaye. Ntabwo ari kwa muganga mvuye. Nakuvuye gusenga usanga umwana arwaye. Sibyo? Yego. Umwana ari kuruka ari kudiyara. Icyo ni ikimenyetso nk'umubyeyi mukuru ubona ukabona ni turi gutinda mu magambo kandi cyiza ni ukuvuza iki umwana. Kuki udatega amatwi ngo umuntu abanza gusobanura? Ngaho nacecetse. Wowe uvuye gusenga usanze umwana ararwaye, sibyo? Ntabwo wicaye ngo uvuge uti uyu mwana ndamukorera iki, wowe uraturumbutse uje kundeba. Uwo mwana iwanyu mu rugo aho ndi nta muti mfite, uwo mwana sindi bumurutse, nta kintu ndi bumukorere. Wagombaga guheka umwana uko ameze, ntabwo winena umwuzukuru wawe niba ari kuruka ukamufata ukamwambika pamperise ziriho ukamujyana kwa muganga. Twari uvuye gusenga nta bakozi b'Imana bari kuzanana nabo. Kumpamagara uri kwa muganga ukambwira ngo Claudine nsanga aha naho umwana ararwaye, nkaza ngaho base mfasha umwana uri hafi ye, ko wamuteruye mu rugo nkubise umwana mu mugongo. Ubundi papa w'umwana ameze gute wewe? Kandi ko dufite amakuru y'uko wamuteje ibintu ukuguru bari benda kuguca. Didi ayo ni amakuru nyine, kandi amakuru y'ibihuha burya abaho. Si ibihuha kuko namwisuriye nawe ntabyazi, ariko ameze neza. Ameze neza gute kandi je naramusuye? Kandi ari nk'amapaso ari ukuguru kwe kuri kwa mapaso makuri kwibiki. Byase inyama zo waratanze mu bitambo by'iwanyu. Ariko se Didi ikibazo rero cyawe nawe wagira ngo uzi ko ushinja umuntu kugira ngo hano byagenze umva Claudine, ngiye kukubwira inkuru itanejeje. Hanyuma ubu mvuye gusenga, ubu tuvugana urabona ko mvuye gusenga, nibwo nkigera mu rugo nasize umwana ari muzima, none ari gucibwamo yadiyaye, ari kuruka. Umwana ni ndakwinginze umwana wawe. Noneho se wamubonye? Namubonye se ndebera ukuntu ari kwigiza nkana. Yewe watubwira ko kwigiza nkana se umwana wawe ko umwana ntawe ufite, sibyo? Ari kwa murumuna we. None niba wagezeyo ukaba wamubonye, nyumvira abanyamitwe, ako nyumvira abanyamitwe. We ntabwo uzi ko umwana wawe ari njye umufite. Ngaho ujye tugere ujya kumunyereka. None njye ndikubwira ararwaye ameze nabi, koresha uko ushoboye. Ko nduzi uri mu nkuru gusa waje tukagenda. Ihute nyine gira kwigendera gahoro. None se ubu njye imbere ntazi n'ahantu umwana arwaye. Tugende tujyana umwana kwa. Ihute nyine. Ni ukugenda dutongana wagira ngo umwana ni uwawe, ko wari wamwimanye se ntajya kumukoza ufite. Ngenda kwiyane imbere tugende. Uwo wumva ninde? Umwana ararwaye wowe urimo urasaraguka njye kumureba. Urabizi ko nakubwiye ko nakijijwe. Ubundi wowe hageze kare ntarahagera, wowe wari mu biki? Ngiyewe nagiye mu gitondo njya gusenga. Hano tugende. Urumva ikibazo gihari? Umwana wa Claudine ararembye ameze nabi, nasize ari muzima, none numva ikintu yabaye. Nagiye gusenga. Ese ko umpamagara inshuro zose ukamuhamagaye kutari wambwiye intuze? Uri muhamagara yewe nicyo nakubwira, naguhamagaraga kugira ngo uze twiganirire uburyo umwana azaboneka, sibyo? Tuganira amakuru y'ubuzima n'ukuntu tubayeho. Umwana ari ntawe, sibyo? Umwana ntawe, ndi kuba umwana ari ntawe, soje umwaka umwana ari ntawe. Uyu rero ngiye kubona mbona nyituyeho gutyo ngo umwana ku mwana. Umwana ararwaye nyine. None se ko uravuze ngo umwana, uko uravuze ngo umwana ngo ntuzahari. Kuko ubu Claudine arabihakanye. Ubu ngubu aragwariyeho. Umuntu akugwariyeho ufite ngo reka mbaze ubu ari kubihakana ntabwo azi umwana we. Mari oya, tuze twubahana. Ibintu ari kwinjira twubahana. Tuze twubahana mu buzima. Kuko wagira ngo umwana we nta muwa mufitiye. Ubu ntabwo azi umwana we. None uri kwajya ugacemo ibintu. Uri kwajya ugiye he? Naze tugeze ajye kuvuza umwana we. None se wasanga ari imitwe baguteze y'ibintu bimuke nawe ugasanga ufatiwe mu mwana cyane. Amaherezo yabyo. Ubundi wenze mbanza utekeze imbere yo kujya Amaherezo yabyo. Amaherezo yabyo. Warabizi. Nyubaha gatoya. Urabizi neza ko umwana arwaye. Ntabwo ari impamvu zo kuza kurondera nyina wiwe. Ahubwo umwana warondera ndese. None ntabwo kwa muganga. Nyina ni muganga. Urumva nahita njyana umwana kwa muganga mama we nabimumenyeshe. Sindanywa n'amazi ubu nibwo nyine. Njyewe ninza ndamukira ngo tujyane. Umwana ninza ndamukira. Tumujyana nyine kwa muganga. Umwana kumwemeye none akumufite ntabwo ari kumuvuza. Ariko se reka niba ari ibyo mwamuhaye, niba ari ibyo mwamuhaye bikaba bimugarutse. Ibyanjye nabyo biziranye wowe ntabyo. Ibyo Ibyo nakoze mubiziranye. Wowe ntabwo Niki nziranye nawe? Nese wowe umwana we Didi, ubwo buzima atazi ni ubu. Ntukigire njyana. Niba mufise ukuntu muriko murabiganira nawe. Ntabyo Niba mufise ukuntu tuziranye. mubana nawe. Usanze tutari tugiye kumureba se? Imana Nese yo yaragiye mu kumureba ijuru. atazaza. Njyewe arambwiye, uretse njye Didi arambwiye nk'umubyeyi, sibyo? Ntekereje iminsi maze Ahubwo ntabona muri umwana gutinda. wanjye. Ndavuga nese Turi gutinda, banza utekereze imbere y'ibintu. Witonde. Umwana ndabwiza ukuri, mama Elisa akagira ikibazo. Ndabwiza ukuri. Indyarya mbi. Noneho habe Turavuga ngo ndakubwira mama tubiziranyeho. habe ndakubwira, banza utuze. Umwana akagira ikibazo, urumva? Umwana akagira ikibazo, uri kumbona neza? Se Didi. Uri kumbona neza? Ahubwo Umwana akagira ikibazo. Muze tugende mwebwe. Ariko turi Tugende hehe? Ntabwo umwana namufata. Umwana ntabwo ari ngombwa kujyana kwa muganga, urumva? None Umwana ntabwo ari ngombwa kumujyana kwa muganga. Turamwihorera. Ntabwo kumujyana kwa None ntabwo ari muganga, guhamagara nyina wiwe. Ntabwo ari kwa Claudine. Ahubwo uhamagara ubuyobozi. Njyewe Nonaha, narinje mumenye ko umwana yabaye cyangwa se umwana arwaye gute. Umwana wamaze kumenya icyo arwaye cyoco. Nese abayobozi nibo bamenya icyo umwana yarwaye, cyangwa abaganga nibo bamenya icyo umwana yarwaye? Nimunyumvire bano bantu. Mwese mama Elisa. Hanyuma wowe ujya kudutangariza ko uwo mwana Mubanze yarwaye. mutangira amashyano no gufunga inzira z'abandi. Izo mpamvu mufite, izo iyo mufite nonaha mu buzima, rero wamaze kwemera ko umwana ari we mufite, nonaha ukaca wemera ko umwana umufite. Wowe uri kwivanga, wowe ntabwo Ndi kwivanga ibiki? Na mama wiwe azi aho umwana ari. Nese ugira ngo ntabyo azi? Njyewe nyumvira. Mamere, jya uvugisha ukuri Ahubwo reka niba uvuye Mamere. gusenga koko. Didiye, Umwana Didiye, umwana wawe uyu mwanya wanamukurikira. turi kumara Wanamukurikira ahangaha, ubundi. reka nkubwire, uyu mwanya turi kumara ahangaha turi kuwupfusha ubusa. Mwakagombye kuza umwana agahita ajya kwa muganga, amagambo Ese akaba ubucucu bwa muganga. Amagambo menshi ntacyo amaze. Ntacyo amaze. Ntacyo amaze. Mara ucuvuga mu magambo menshi. Amaherezo. Ntacyo amaze. Amaherezo. Ese ni ugukomeza kuvuga Hejuru gutya bimaze. Amaherezo. Gukomeza kuvuga gutya Noneho ntacyo Ese bimaze. Mayi, kuki wemeye ko Aho kuki wemeye ko umwana umufite? Aho sinyigiye nafata inzira agenda azaza Ni n'umwana wowe wanjye ari utabizi, ariko mama we arabizi. Wowe Wowe ni wowe utabizi. ubundi vayo ngaha. Uri kwivanga mu bintu. Ubuyobozi burabizi yuko uwo mwana yabuze. Oya, ngwino, ngwino. Uzazanira umwana. Ngwino nkwereke, ngwino nkwereke. Kuza untangariza ngo umwana Wowe uri kwivanga mu bintu utanazi. Ntabwo ari kubyivangamo. Nayimerutse kuza mu bintu byanyu. Nayimerutse kuza mu bintu byanyu. Ahubwo nayimerutsemo. Iryo tangazo ryo kubona bigucanze ukaza guhamagara, njyewe nari ngiye kubw'igihuga. Ibyo wari ukeneye ku mwana birarangiye. Ibiki? Ibyo wari ukeneye ku mwana birarangiye. Ubu urashatse umwana ngo umuhereze nyina. Wivugira Korodina, kuko Korodina mama w'umwana, aho umwana we azi ahare arahazi. Ese uyu nguyu Ajya no wakoma kumutanga. yisobanura ngo umwana ngo yabuze, umwana yabuze, ubundi yabuze gute kandi muzanye ahari? Yego ra, waba Ariko mubaze. Didi, Mubaze. uvugishije ukuri kw'Imana, Ngaho mubaze. ubu njyewe nawe ndimo nitakisha ibyo bizi. Mama Elisa ni indyarya mbi, ni indyarya mbi. Mubaze Njyewe ahubwo, ntazi. mubaze. Ubundi umwana we bamutwara yagiye Nkwereke hehe? ikintu nikorera. Ntazi nte ni Ahubwo aba yagiye bari aho ari. Wowe waratangiye ngo umwana Mayeri. ngo umwana ngo sinzi ahantu Usinga ari amayinite. ngo nta makuru Wowe ufite. uri kwivanga. Kubera icyo uvuga ngo nta makuru ufite, Claudine. umwana yarwara ukaza kundeba. Claudine. Uba uje kundeba byitwa iki? Wari Genda ugiye kureba aho umuvuze. umwana wawe ari. Mama, wowe ibyo washaka birarangiye, urumva? Yego. W'ikintu uri gutekereza, nayo ntekereza ati nimba ari ikintu ushaka gukura ku mwana kirarangiye, reka ndamubasunurire ba nyina. Uramaze kubona igisheke? Igisheke bagikuye mu cyo bagishakamo baragita ubundi. Yego. Urumva rero, nimba nawe ukeneye ibyo ushaka wabisoje, washaka no Yewe, gutwara na icyo nyina. ngomba kumenyesha Washaka no gutwara na nyina. mama w'umwana. Yego. Umwana wararwaye, naza amujyane kwa muganga. Genda umuvuze rero. Sawa nyine. Ubwo Ubwo ahazakira Ubwo nabyihorera. uzamuzanira. Nabyihorera. Naramuka Kandi ni wowe atuye ni wowe uri kubivangavanga, ari kwica dosiye. Aho mbese naza. Naza nese umwana we arareka kuza kumureba. Uzi n'amakuru. Hanyuma nintaza. Uzi n'amakuru. Nta makuru ufite nyine. Uzi n'amakuru. Impamvu- Ntayo mfite. Nta makuru ufite, niyo Ntayo mpamvu. mfite. Hanyuma nintaza. Ariko bino bintu urabizi ko byagera kure. Bigere kure, ariko umwana Urabizi ko byagera kure bitarangira hano hantu. Avurwe. Indyarya kuva hano Umwana kugeza avurwe. hejuru. Avugwe. Aruguru. Aravugwa nande ubundi? Nicyo cya mbere. Ubundi aravugwa nande? Ah, haruguru se niyo. Aravugwa nande? Hari centre de Ni santé. wowe. Ujyane noneho ntabwo ari Nta Aravugwa nande ubundi? Nta mitiweli Ubundi aravugwa Bwirwa nande? n'icyo uko ayifite. Avurwa n'abaganga. Oya, nyine amafaranga ninde ari buyishure? Murayashaka. Ninde yaramufise? Yego komanda, amafaranga. Turayashaka. Ntagomba kwishyura. Turayashaka. None. Wamukuye mu rugo yagombaga kubamo, yarwaza Mana yanje. Ubundi gukunda urusaku na rwa sereri ubundi. Oya, Claudine oya, aho umwana we ko wumvura umugabo, ko wumvura umugabo gusa. Oya, shingura ikirenge ngaha, shingura ikirenge ngaha udakemuye iki kibazo. Shingura ikirenge ngaha niba udakemuye iki Mbaze kibazo. nkubwire, Didi. Yego. Uriya mwana aragira ikibazo, urabibazwa. Ntabwo ari we utumye mama we atajya. Indabibazwa njyewe? Ntabwo ari wowe watumye Njyewe? mama we. Ibintu mwari musanzwe muri mwe, jena indabirimo jewe. Ibi bintu nimba ari agakino urimo n'ibiki Widutera n'ibiki. ubwoba, ntabwo tugifite. Agakino. Oya, shingura iki kirenge ngaha hanye. Ubundi buri kurajaho, ubundi guma ngaho, ubonye twari dukemura kino kibazo. None ugiye Ubundi kwigendera. Ugenda hehe? Ehegere. Mbibamenyesheje. None reka Wamufatiranije, wamufatiranije. Kwigendera. Ugenda he? Mbibamenyesheje. Amayeri ave, ndabwiye ukuntu bimeze, ave, ndabwiye ukuntu bimeze. Si n'ibintu byo kukwinginga, si n'ibintu byo Ugomba kukwinginga. no kunyingingana cyane. Ndakwinginga jewe. Uranyingingana cyane na Niba cyane. uri kumenyesha nyine ko ugiye Ndakwinginga. kugenda. Ndi kubamenyesha ngo umwana wanjye ararwaye. Mbese agwaye bigenze gute umuntu tubwiye muri aya masaha? Aya masaha ya nimugoroba. Nabyutse nigira kwisengera. Yego. Twagiye Ndi kubamenyesha, ntabwo muri kumwe. woboka woboka. Nasize umwana ari muzima. Umwana tugiye gusenga n'umwana nyabaki. Ko wari uzi ko arwaye, kuki Ubwo rero Ko utamubyaye. mama we ubwe nawe Ko utamubyaye ntabwo yarabizi. wamutwara gusenga. Wewe muvugira ngo umubyara ahari. Ndabizi ko uwo mwana yari arwaye. Ndabizi ko uwo mwana yari arwaye cyangwa Arwaye ubibwire. ubu. Nyine se ko nanjye aribwo mbimenye, urajya ngo mbigenze Nyine wowe gute? wararanye n'umwana, umaranye n'umwana umwaka, nduzi ko ari umwaka, amezi 3, nibwo umenye ko Nimba umwana arwaye ugomba kubimenyeshwa nka mama wiwe. Ndabimenya ko ugenda upuriza umwana. Yes, icyangombwa si Mayeri ugiye kubimenya. he? Mayeri nabwize ukuri. Abanzi icyo Uzi ko nta n'ubwoba bafite. Ntabwo ndakaye. Ntukagende Ntabwo uturakaza. ndakaye. Ubundi Claudine. Uzi yuko nta n'ubwoba uba ufite, ubukanuye, nta bwoba ufite. Nta. Ni uko umwana atari uwawe. Icyo nashakaga ni ukubamenyesha. Impamvu utaba ufite ubwoba Kandi ni uko we umwana Didier, atari ibi uwawe. bintu ni wowe ubivanze, ni wowe Nabivanze ubivanze. gute? Urumva aho uri Nabivanze amahoro. gute? Mwari mugiye he? Aho twari Ubu tugiye. wabitanze byose ushaka gufatisha umuryango wose. Oya, mbabara umbwire ubundi wowe ujute. Ngo nari mvuye gusenga, njyewe namuhamagaye kugira ngo azamfashe urugamba, ntabwo narwana. Ngahibazwa. Urumva? Mama ye, ndanakubwiza ukuri, ndanakubwiza ukuri. Uyu mwana akagira ikibazo. Uyu mwana akagira ikibazo. None waruje gutorana nyina wiwe ngo ugire ngo nawe. Ahubwo wowe uri kubihagarika ngo mama w'umwana atajya kureba umwana we, ngo abantu barebe icyo gukora. Icyangombwa ni uko abimenyesha. Ese umwana agoye gute? Ubundi banze tubwire, banze Ariko banze neza, banze ahubwo dusobanurire neza umwana. uri guhuruduka n'ubundi wowe nta nubwo uzi amakuru ukuntu. Njyewe uyafite. Nyine iyo yaduhereze neza ukuntu umwana yafashwe. Nibwo mbimenye. Yego. Uri kubyumva neza? Yego. Ubundi umwana nasize ubuzima, nta kibazo afite, sibyo? Mu rugo namusigiye abandi bana nk'uko nsanzwe musiga. Nta kibazo afite. Ubwo rero nimba hari umuntu waba yaje mu rugo, nta magambo makuru ndayamenya. Ngeze mu rugo mbonye umwana ari kuruka no kudiyara, ndavuga ni ntabwo ibi bintu byicarana, nibwo nje kureba mama we. Ubu tuvugana nanjye uko yafashwe ntabwo muzi, uretse kubona ibyo bimenyetso by'uko umwana ari kudiyara ari no kuruka. Kandi umwana ari kudiyara anaruka, iriya ni kambi cyane, ararembye, bigaragare ko arembye. Ntabwo nari kureka kubibwira mama we. None rero ntabwo ariko se kumuza umutwaye n'umwana nuko nguko ameze, wahita ukagira. Ubundi wowe watekereza neza, banza utekereze neza. Yewe. None se amasaha umaze Reka ubimbwira usanze mbanze, reka mbanze numva icyo gupfa cyo. Turasenga Imana ntagapfa, ariko nimba ari n'ikindi kibyishimo, Imana akaba ari umuntu wamuhumanyije n'uriya murumuna wanjye dufitanye ikibazo, wenda nabyo wenda yanabikora. Claudine, ubundi ceceka, ubundi banze ceceka, tubanze twumve neza Kandi imva n'imvano Claudine yabyo. baramubwira ngo amagambo menshi nta kintu amaze. Nta kintu undi aba amaze. Nta kintu amaze. Njye ndi kukubwira ngo nimba hari n'uwabiciye inyuma, akaba hari icyo yakoze, tugomba kumuvuza. Ndi kuvuga ngo urabizi ko murumuna wanjye dufitanye ikibazo, yanabikora, kuko umwana namusize ari muzima. Ese ukeka iki? Ukeka iki? Erega umuntu yanamutamikana byo kubera Umwana wawe ikibazo gihari. Umwana wawe nimba ari ntuza, nimba Esther ntabwo afise undi mwana. Ese umwana kuki haguye umwana wa Claudine, umwana wa Esther ntagwaye? Erega umwana wa Claudine niwe uri guteza ikibazo, iki kibazo kiri mu muryango. Niyo mpamvu umwana wa Claudine igihe cyose mba numva nk'ubu mise mpangayika, niwe uri Niwe uguhangayikishije Niwe umpangayikishije. kurusha abandi bose. None se ubwo uragira ngo bigende gute niba None se umwana niba asanzwe ameze gutya? aguhangayikishije, wowe gufata umwanya wa mbere ukaduhamagara basi uri kwa muganga, ntabwo ari kuduhamagara. Nta n'iminota ingahe iciyemo, usanze ari None se ubu ngubu mu rugo usize iki? Njyewe wambabariye ubundi Didi, ubundi mwese mwace tukajya None se umwana wamuhamagaye? Se umwana wamuhamagaye? Erega mama w'umwana kubera ari we hafi, dore nta na telefone mfite. Njyewe sinza nirukanka gusa. Kubera ari buzi nyine no guteza ibibazo. Mama we ukuntu mama Elisa ari indyarya. Ngahiba. Avuye kwa muganga asanze umwana Ntabwo arwaye. ari kwa muganga mvuye. Nakuvuye gusenga usanga umwana arwaye, sibyo? Yego. Umwana ari kuruka, ari kudiyara, icyo ni ikimenyetso nk'umubyeyi mukuru Ahubwo ubona, ukabona ni turi ikimenyetso gutinda, kibi. turi gutinda mu Uretse wica magambo, buryo turi gutinda mu magambo. Nyine buretse. Kandi icyiza ni ukuvuza iki Icyo nkubwira umwana. cyo uri kuki udatega amatwi ngo umuntu abanza Ngaho gusobanura? nacecetse. Wowe uvuye gusenga usanze umwana ararwaye, sibyo? Ntabwo wicaye ngo uvuge uti uyu mwana ndamukorera iki. Wowe uraturumbutse uje kundeba. Uwo mwana iwanjye mu rugo aho ndi nta muti mfite, uwo mwana sindi bumurutse, nta kintu ndi bumukorere. Wagombaga guheka umwana uko ameze, ntabwo winena umwuzukuru wawe niba ari kuruka, ukamufata ukamwambika pamperise ziriho, Ese ukamujyana kwa muganga. Ko wari uvuye gusenga, nta bakozi b'Imana bari kuzanana Wagombaga nabo? kumpamagara uri kwa muganga, ukambwira ngo Claudine nsanga aha naho umwana ararwaye, Claudine, nkaza. Ngaho ibase mfashe umwana, uri hafi ye. Ko wamuteruye mu rugo? Nkubise umwana mu mugongo. Claudine, genda Kandi witegure umwana ubundi, yagize genda witegure ikibazo. ubundi, genda Wakiteguye genda witegure. kwa muganga. Eh? Ko wamuteruye mu rugo uwo mwana ukamujyana, ni kuki utamujyana Wakwiteguye kwa nka muganga? nyina w'umwana, kandi urusha imbabazi nyina w'umwana abashaka kumurya. Wagize impuhwe z'umwana wawe ukaza tukamujyana kwa muganga. N'uwanjye Hari ikindi se kintu wasi umwuzukuru wawe? Nasi Ntabwo ngenda wamugirira gutereranye, ngenda gutereranye. Utantereranye Waje se tukamujyana. uwakoze? Ngwino tumujyane. Hari ikindi turebe ikibazo gihari, kukuza kukubwira ngo umwana Ubundi nsanze ndirinde arwaye nambare, atameze hanyuma neza, icyaha nkoze ni ibyo iki? tugiye kureba. Ngenda umva hagati yanjye Ariko aramutse nta cyaha agize nkoze. ikibazo, umva ko bavuga ngo Claudine ndavuga. Mama, ntuve ngaho, ntuve ngaho. Nase mama, tugere tuganira, twese turi abantu bakuze. Turi abantu bakuze. Twese turi abantu bakuze. None se umwana nimba umwana wasanze uyu munsi, wenda uyu munsi uvuye gusenga usanze aragwaye, urumva, uyu munsi uvuye gusenga usanze aragwaye, none se nimba uzi neza ko uri umusenzi, nimba uzi ko uri umukozi w'Imana, kuki utafashe umwanya ngo ugende ngo guhamagara abakozi b'Imana abo babanza kumusengera? Ese nkaho ushishoza ko agwaye iki, iyihe ngo? Nabyo ni byiza pe, biranakenewe, ariko icyiza numvaga ngomba guhita amenyesha mama we, ibyo byose bigakorwa, ariko mama we amenye ikibazo umwana we afite. Turamuvuza n'abakozi b'Imana baramusengera, kandi nizeye ko agomba gukira. Ndabyizeye rwose, njye ndabyizeye, Didi. Ese nimba ubyizeye, yego, ndabyemera urabyizeye, none se ukumva uyu munsi amafaranga, nimba uno munsi udutunguye, ese nta mafaranga uri bwisopre kugenda kuvuza umwana wawe? Didi, ngenda akoresha uko nshoboye, ni ukuri ngenda ndakora kibyeyi, mfite impuhwe za kibyeyi, ndakoresha uko nshoboye n'umuganga wo kugira ngo umwana abe yaducika ngo habuze amafaranga, banadukopa, ariko umwana akavurwa. Ababyeyi nk'abandi, ese nkaho ukitekereza ko umwana arwaye iki? Wenda tubanza dushire ubundi kwirukanka, ntabwo ari ukwirukanka, kuko mwebwe nta muntu agiye kumuvuza muri mwebwe. Nta muntu agiye kumuvuza, ahubwo murabanza gushishoza ati: ese uyu mwana nitwamutwara kwa muganga ntabwo ari buhabwe imiti ya kizungu ize kumwangiriza? Nyine Didi, Canke ntaguciye mu ijambo, ntaguciye mu ijambo, nanjye amakenga ngomba kuyagira kubera ibintu by'intambara biba bihari bitameze neza, no kugira amakenga ngomba kugira amakenga, nkatekereza ngo umwana nasize ari muzima, nta kibazo afite, kandi hari ukuntu iyo bigenze kuriya nka biriya bintu biba birimo intambara, ibiki, byanga byakunda amakenga yagomba kuba. Nkatekereza rero nanone ntabwo twareka kumuvuza, ariko wirinda kumutera urushinge, ariko imiti ihagarika kuruka, kudiyara byo ibihari kandi Ubundi ntacyo papa w'umwana ameze bamutwara. gute wewe? Kandi ko dufite amakuru y'uko wamuteje ibintu, ukuguru bari benda kuguca. Didi, ayo ni amakuru nyine, kandi amakuru y'ibihuha burya abaho. Si ibihuha, kuko namwisuriye. Ni ibihuha. Ntamwisuriye. Nawe ntabyo azi, ariko ameze neza. Ameze neza gute kandi Icyangombwa- je naramusuye, kandi ari amapaso, ari ukuguru kwe kuri kwaba amapaso makuru kwibiki, ziriya si inyama zo wowe waratanze mu bitambo by'iwanyu? Ariko se Didi, icyo ikibazo rero cyawe, nawe wagira ngo uzi ko ushinja umuntu, ukagira ngo uri umushinjacyaha, ukagira ngo ibintu umuntu yabikoze uhari. Ibyo ni inkuru, ni impuha, kandi narakubwiye ngo ukuri byanga byakunda bizajya ahagaragara. Reka tubanze dukemure ikibazo cy'umwana urwaye umeze nabi, kuko we ni umwana, ibindi nabyo amakuru uzayamenya hanyuma, sibyo? Ntese ubwo ngubwo nyene ave tugere tugana mu Marisa, ubundi tutegereze Claudine, tubanze tugende kwita ku bwo buzima bw'umwana, tumve ukuntu amerewe. Ese uyu mwana umwana wewe, ko uyu munsi wemeye ko umufite, ubyemeye ku mpamvu imeze gute, ko ari watari wemeye ko umwana? Erega Didiye we nuko utabizi nyine, ntabyo uzi, ariko ngewe na Claudine dufite, tuziranyeho amabanga menshi, tuziranyeho ibintu byinshi, wowe ntabyo uzi. Niyo mpamvu kuri kuzagenda kumenyekana gake gake, ntabwo ibintu bihutira ko ngo bihise birangira. Kandi ntabwo ari ngombwa ngo ukuri kwanjye na Claudine ukumenye uko ariko kose. Hari ibyo tuziranyeho. Ubwo je sinamenya ntuzenya, wenda duha amakuru yimbitse. Jewe mumaze iminsi muri mu bintu ntazi, nkabona mwe murasaraga, mwe muriruka, ubundi mwiruka muvaga iki? Uriya mwene wanyu, nimba ari mwene wanyu, nimba ari umuturanyi wawe, simbizi, ese ni mwene wanyu bya byanyabyo? Uwuhe ko? Hariho Ntawibuka. nigeze kubona ngo niwe yatwaye umwana, ngo niwe yamukwatse. Ni mwene wacu, ni murumuna wanjye, uwo niwe ndi kuvuga. Ariko ntabwo ari we yatwaye uwo mwana. We nabonye muri ko muragenda mwirukanka ngo yatwaye ngo umwana, ngo yatwaye ngo ibiki. Uriya muntu we ni muntu ki mu buzima bwanyu? We wadushakiye iki mu muryango wacu? Buriya rero Didiye, uzarebe uburyo iyo ufite ibibazo ntubura abantu baza kukugira inama mbi, abakugira inama nziza, mbese ukabona ibintu byarayagaye. Uriya muntu muzi kuriya ni umuturanyi uri aho gusa, si muzi kuriya mu nzira gusa agenda. Ku buryo wowe ngo ntabwo Muzi. umuzi? Ntabwo muzi isura, ntacyo dupfana, nta kintu na kimwe. Ariko muraziranye mu buzima busanzwe? Mu buzima busanzwe ni nk'uko nyine abaturanyi baba bari aho baturanye, ariko nta bintu birebire tujya tuganira, sibyo? Ariko ko iyo wahuye n'ibibazo nyine, abantu benshi baraza, ukabona abo utazi n'abahehe, kugira ngo bashyushye inkuru, ikiganiro kiryohe. Ariko ubundi uriya Nyaruka se ubundi tugende. ntabwo muzi rwose. Nyaruka tugende, ubundi tugende ntuze. Ntabwo muzi, ntabwo muzi rwose pe. Ku buryo uvuga ngo uyu munsi ubuzima bwiwe, ese ko Ubundi kamera uri kurateta uwo mukobwa umushaka hiki? Mufitanye ibihe bibazo? Ubundi kamera ntuze tubanze tugende, tubanze tunyaruke mu ntuze. Yego Claudie, muze tugende tujye kureba ikibazo cy'umwana kikemuke, nicyo cya mbere pe. None se uwo mwana koko mana mwa bantu mwe. Ariko ibibazo bigomba murimo muragenda nk'abantu bafite None se uwo nguwo ushaka tugende gute? Twihute nyine. Ngomba ndi kubasiga mwagiye Didiye tugende. Uzi ko wagira ngo ntabwo uba ubabaye. Wagira ngo ntabwo. Tubanze dutekereze neza. Ese nimba tugiye kuvuza umwana, tubanze dutekereze, muri ababyeyi, yego wenda jewe ndi umwana muto, ariko ushobora gutanga ibitekerezo. Ese ntabwo mwabanza mugahamagara nimba ari umukozi w'Imana, akaba ari banza gukora, akabanza gusengerwa, cyane mukabanza kwa muganga bakamutera urushinge. Ese ubundi mubanza kumenya Claude, umwana yagwaye gucibwamo, akagwara ntuzinya, akagwara nimba ari byo ngibyo, nimba ari diare, nimba ari ibiki, atarasanzwe agwaye malaria, atari umunsi wa mbere mwumva n'umuriro, mukamwumva nari ibintu bije nk'icyaduka. Ivyo bintu mubigireho attention. Batamujyana mu Kinyarwanda se ngo bamuvuze, ahubwo bamuvuze. Oya, mu Kinyarwanda ubundi ibintu byose tuze tubiragiza Imana, ntitukabiragiza abantu b'abantuzenya ngo ni mu Kinyarwanda, ngo ni imiti y'Ikinyarwanda. Ibintu tubiragiza Imana. Mama Elisa, uyu mwana tukuri ibintu bya blague, tugasanga ari wamwohohoteye, tugasanga rero nyuma y'ubuzima bubi bw'uyu mwana ari ubu burimo. Ibintu bizakugendera gute mwana wa mama? Jeko ntabashaka gushwana namwe, nuko ntabashaka gushwana. Nta bintu byo gushwana, igihe cyo gushwana cyararangiye, sibyo? Ngewe icyo mbabwiye, nimuze dukurikirana umwana, kandi reka mbabwire nidufatanya nta kintu kiri butunanire. Ari amasengesho arajyaho, nuko umuvuzi agomba n'amafaranga arashakishwa mpaka abonetse. Ntabwo umwana ari burembere mu rugo ngo nuko wabuze ubushobozi, ntabwo icyo kiri bushoboke. Ese izo mpuze je ndi ari ukuntu umuntu ndamureba mu maso nkumva ngo namutekereza ngo ibi muri ngo nkumva ngo namutekereza bimwe bya kera munziho, ngo bimwe bya kera munziho byararangiye. Nababwiye ko nakijijwe, mu byemere nk'ukuri, kandi ukuri k'umuntu niko kuri kwe, ukuri kwanjye kwemere nk'ukuri kwanjye, sibyo? Ngewe nimumfashe tuvuze uriya mwana yoroherwe akire, ibindi tuzafata umwanzuro hanyuma. Hari ikindi nicyo ndi kubisabira rwose. Ese Claudie, ese ko mutaza mpanze ukenye tugende tuganira, ubundi umwana ntaze kugira ikibazo amvuge ngo ni jewe. Ubundi nka Claudine koko mwingi imirimo muri ngo umwana ngo ni umufite, ngo nawe ngo ntazi yari, ngo ntazi ibyaye. Nese ibyo bintu muri ngo kuko ntuze atangiye ngo nta mwana afite, harongera ngo ari kwa murumuna wanjye, harongera ngo yarwaye. Ese ibyo bintu bizageza kwa kanga? Chere have ndabwire mwa abantu mwe mama dukurikiranye ibi bintu ntiwabishiraho ngo kamera ngo bizarangire. Nejo byanagira biri kuri kamera ntibyapfa birangiye bino bintu. N'umunsi wose n'umuriro wanashangwa muri kamera. Reka tugendere mu buzima bwacu bwite, reka tugendere mu buzima bwacu bwite, tuzababwira ukuntu ibintu byagize iki, ukuntu umwana yagiye kugira iki, yagiye kuvuzwa. Niba tugezeho umwana ari ikibazo, tuzaze gushiraho kamera dusanze umwana ari ikibazo, ariko nidusanga n'ubundi cyihutirwa ntabwo ari gushiraho kamera ngo tubereke ibintu biriko biragenda, ahubwo icyihutirwa ni ukuvuza uyu mwana akagira iki, akagira icyo kugira iki, akagira ubufasha bw'ibanze. Nicyo numva gikenewe, nta bintu byo kuvuga ngo uyu munsi ngo mujya mugende ngo murebe. Oya, agenda basabye imbabazi, nimutabibona muze mwihangane. Ubwo ngubwo tubereka tugenda. Cameraman niyo wakwitahira, twe tugiye kubanza gukurikirana umuryango wacu, ubwo nzaguhamagara nimba ari ibintu usigara gukora nzaguhamagara. Ubwo ngubwo reka twe tugende.